Uwiteka Imana ishobora byose, turi mu isi igeze mu gihe cy'urujijo ku byerekeranye n'inkomoko y'umuntu. Ndakwinginze kugira ngo ushaka kumenya ukuri kose nk'uko kuri mu ijambo ryawe, mumurikira gusobanukirwe mu izina rya Yesu, amen. Ndabasuhuje abadukurikiranye. Uyu munsi muri gahunda ya Baza Bibiliya tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga kuri Bibiliya na siyansi. Baza Bibiliya ni isubizwa ry'ibibazo tuzajya dusubizwa, twibaze ndetse Bibiliya aba ariyo iduha ibisubizo. Insanganyamatsiko y'uyu munsi rero ni Bibiliya na siyansi. Ikibazo kigiye kuganirwaho ni iki? Irema rya Bibiliya n'ihindagurika rya Darwin bihuzwa gute n'abakristo? Mbese birahuye koko? Uriho? Yego, uriho nibyo. Bitekereze neza, uriho. Kubw'impanuka. Kandi uri umwuzukuruza w'inyamaswa z'ingirangingo imwe, kandi wakwitwa mubyara w'inguge. Nubwo bigoye kubyiyumvisha, nibyo wize mu ishuri, cyangwa nibyo abana bawe bazigishwa niba batarageza igihe cyo kubyiga. Tekereza ubyutse ukumva nta mpamvu yo kubaho, nta ntego y'ejo, nta mugambi ukuriho. N'iyo byaba bitarakubaho, ubu ngubu ushobora kumva neza ko umuntu waba ameze gutyo yaba yataye umutwe. Ngibyo ibyigirwa mu byumba by'intiti zo muri iyi si, amakaminuza akomeye ndetse n'ibigo twemera yuko ari iby'abahanga. Ubuzima ni impanuka, ni amahirwe atazwi icyateye, nk'uriya muntu byose adafite impamvu, ariho adafite intego. Ibyo ni byo twigishwa mu mashuri, ko ubuzima nta mpamvu izwi bwabayeho, nta ntego bufite, ndetse ntituzi aho bwerekeza. Ni ukubaho tugapfa, ntituzi ahazaza h'isi. Nubwo bigoye kubyemera, abahanga muri siyansi bavuga ko ubuzima bwabayeho ku bw'impanuka itazwi impamvu, aho kuba bufite intego n'inkomoko yatekerejweho, cyangwa se intelligent design nk'uko umuhanga umwe witwa Warner Wallace abyita mu gitabo cye yise God's Crime Scene. Kubura intego by'isanzure n'ubuzima bw'abatuye isi ni inyigisho shingiro y'ubumenyi, siyansi, bwigishwa henshi. Ubu bumenyi bwayobotswe n'ibihangange mu mateka yadutse ejo bundi mu kinyejana cya 19, bwadukanywe n'umusore wari ukiri muto, Charles Robert Darwin, bidakomotse mu bushakashatsi bwimbitse bushingiye ku gupima n'igerageza experiments, ahubwo bishingiye ku kwitegereza, icyo twakwita nka observations. Uyu musore yavuze ko yakoze avuye mu rugendo rw'imyaka 5 bw'ubwato bwazengurutse isi, bwatumwe mu buvumbuzi n'igihugu cye cy'Ubwongereza. Uru rugendo rwatangiye mu mwaka w'1831. Mu mwaka w'1836, ku myaka ye 27, uru rugendo rw'imyaka 5 rushoje rwo gusura uduce tumwe tw'isi, rwemeje ubwenge bwa Darwin ko ubwo noneho abona ubushobozi bwo gusobanura inkomoko y'isi, yirengagije ubumenyi bwariho bumaze ibinyejana bigera kuri 35 buri muri Bibiliya, ari byo kusanya ibitabo byanditswe n'abahumekiwe n'Imana mu bihe bitandukanye ndetse n'ahantu hatandukanye. Maze Darwin atangira kwandika avuga ko bitewe n'uko yabonye inyamaswa zifite ibyo zihuriyeho byinshi, ko bishoboka ko zaba zifite umukurambere umwe, ahanini abikuye ku kwitegereza inyoni zo mu bwoko bumwe zitwa finches, ariko zifite iminwa itandukanye. Maze mu gatabo ke ashushanyamo icyabaye ishingiro ry'icyo siyanse yita igiti cy'ubuzima, the tree of life. Yerekana ko ibinyabuzima byose bifite inkomoko imwe, nk'uko amashami akomoka
ku giti kimwe akagenda afata ibyerekezo bitandukanye. Niko n'inyamaswa yavuze ko zifite uwo zikomokaho umwe cyangwa se icyo zikomokaho kimwe, maze inyamaswa z'ubwoko butandukanye zikagenda zigaba nk'uko amashami yigaba zikurikije ubwoko bwazo. Nubwo abishushanya yanditseho ngo I think cyangwa se nibyo ntekereza, nk'uko bigaragara mu gatabo yandikagamo ko mu mwaka w'1837, ntibyabujije bamwe kubisamira hejuru nk'ukuri kudashidikanywaho, maze umuhanga witwa Ernest Haeckel w'Umudage aba umwe mu kubinonosora no kubigira gikwira mu gitabo cye yise ihindagurika ry'umuntu Evolution of Man mu 1879. Guhera ubwo bitangira kwigishwa ko umukurambere w'inyamaswa n'umuntu ari inyamaswa z'ingirangingo imwe, izikunda kwitwa unicellular organism zirimo amibe, maze ziza guhindukamo inyamaswa zitagira urutirigongo nk'izo dukunda kubona nk'iminyorogoto, nazo ziza guhindukamo inyamaswa z'urutirigongo nk'amafi ndetse n'ibikururuka, maze nabyo bihinduka inyamaswa z'inyamabere nk'inguge, nazo zaje guhindukamo abantu. Nguko uko siyanse y'ubu yigisha ko umuntu ari umwuzukuruza w'iminyorogoto, akaba ari mubyara w'inguge. Ibi nubwo byatangiye ari theory cyangwa se inyigisho idafite igihamya ubwo Darwin yandikaga igitabo ku nkomoko y'ibinyabuzima yise On the Origin of Species mu mwaka w'1859. Nyuma y'imyaka igera kuri 20 gusa, ibitekerezo bye byari bimaze kuba gikwira bitewe n'uko ubucurabwenge bwari buri kwaduka cyane cyane mu kinyejana cya 18 kugeza mu kinyejana cya 19, bwari bumaze kurambirwa amadini ndetse n'Imana. Amakuru atangwa n'abanditsi nka Hull, Tesla na Diamond yerekana ko igitekerezo cya Darwin cyakwirakwijwe ku muvuduko utigeze ubaho mu mateka ya siyansi. Kwamamara kw'inyigisho y'ihindagurika gukeshwa agatsiko kari kagizwe na bamwe mu biswe Victorian elites cyangwa se ibikomerezwa byari byo mu Bwongereza. Nubwo batari abahanga muri siyansi, bakoresheje imbaraga zabo mu kwamamaza ibitekerezo bya Darwin mu Bwongereza, biza kuba gikwira no ku isi hose. Kugeza ubwo gushaka kwimura Imana n'ibyo isaba abantu kwari kumaze gutuma inkomoko y'umuntu ishakirwa ubusobanuro Imana yegejweyo. Ikibazo gikomeye cyo kwibazwa cyari gisigaye ni iki? Isanzure ryavuye he? Izuba, inyenyeri ndetse n'isi ubwayo, mbese byo biva he? Ahari isi yari yiteze ko undi muhakanamana nka Darwin ari we uzatanga igisobanuro cy'aho isanzure ryavuye, ndetse inyenyeri, izuba, ukwezi n'imibumbe. Ariko igitangaje mu mwaka w'1920, igisubizo cyaje gutangwa n'umupadiri witwa Georges Lemaître, nk'umwe mu bahanga ba siyansi bo mu Bubiligi muri Université Catholique ya Louvain. Yashatse igisubizo kuri icyo kibazo. Yasobanuye ko isanzure ryatangiriye kuri atome imwe gusa nto, cyangwa se agace kamwe gatoya cyane mu duce twibanze tugize ikintu icyo ari cyo cyose. Ni ukuvuga ngo ni agace tudashobora kubonesha ijisho, gato cyane. Yasobanuye ko isanzure ryatangiriye kuri ko ngiryo ishingiro ryiswe Big Bang. Ibi twabisoma mu nkuru yo mu mwaka wa 2017 iboneka ku rubuga rwa National Geographic. Yego, nibyo, yari umupadiri, kandi avuga ko ivuga ko Imana yaremesheje ijambo mu itangiriro igice cya mbere, byose bikaba mu minsi 6 atari byo. Inyigisho yaje gushimangirwa cyane na Edwin Hubble, umuhanga mu bumenyi bw'ikirere w'umunyamerika wavumbuye ko amatsinda y'inyenyeri icyitwa galaxy agenda atandukana ku muvuduko utangaje mu isanzure. Bityo hemezwa ko mu gihe cy'imyaka igera kuri miliyaridi 13.7 ishize, ibiri mu isanzure byose byari mu kingana n'akadomo kamwe gato cyane, maze habaho iturika ryako ryiswe Big Bang,
maze mu gihe gito cyane cy'ibice by'isegonda ibintu byose n'imbaraga zibigenga biravuka, bigenda mu byerekezo bitandukanye, biza kubyara inyenyeri, imibumbe, maze ku bw'amahirwe umubumbe dutuyeho uza kugira ibikenewe ngo ibinyabuzima by'ingirangingo imwe nka amibe bibeho mu mazi. Nuko birahindagurika kugeza ku muntu, nuko twaje kwibona ahangaha dukurikije siyansi. Nubwo Padiri Georges Lemaitre akomoka mu itorero rivuga ko ryemera Imana, yaba yo n'ayandi menshi uyu munsi, ubu yemera izi nyigisho zihindagurika, ndetse ko Imana yaba yararemye ikoresheje ihindagurika nk'uko umuyobozi wa Kiliziya Gatolika Francis yabitangaje agira ati, abagatolika bakunze guhura n'ikibazo cyo gutekereza ko Imana yari umumagicien, ifite inkoni y'ubumaji ku buryo ishobora gukora byose. Ibyo turabisoma mu nkuru yo kwa 28 z'ukwa 11 2014 yanditswe muri US News. Ibi yabivuze ashimangira ko Imana yaba yarakoresheje ihindagurika ryatwaye imyaka igera kuri miliyoni 5 ngo umuntu abeho, aho kuba mu buryo bw'igitangaza ndengakamere nko gukoresha ijambo gusa byose bikahita bibaho. Iki kinyamakuru gikomeza kivuga ko inyigisho z'ubugatolika bugezweho zerekeye ihindagurika zishingiye ku ibaruwa ku nyigisho za Kiliziya ya Papa Pio yo mu mwaka w'1950 ivuga ko ihindagurika n'inyigisho z'itorero bidahabanye, ndetse ko Francis atanyuranyije n'inyigisho z'itorero ayoboye. Andi madini ya gikristo y'abaprotestanti nk'Abangilikani bo mu Bwongereza, Abametodiste bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'andi menshi cyane ubu nayo yamaze kwemera ihindagurika nk'inyigisho itavuguruzanya na Bibiliya, kugeza n'ubwo mu mashuri yayo atemera kwigisha irema rivugwa na Bibiliya, ahubwo akabigira ngombwa ko abanyeshuri biga ihindagurika rya Darwin. Ni ikintu kibabaje ariko ni ukuri. Ikibazo tugiye gusubiza ni iki: mbese siyanse n'iyobokamana rivugwa muri Bibiliya birahuza ku nkomoko y'ubuzima? Iyobokamana rivugwa muri Bibiliya ngibyo dukoresha cyane rwose, iyobokamana rya Bibiliya, kuko nk'uko twabibonye amenshi mu madini n'abanyamadini bashingiye irema rya Bibiliya n'ihindagurika rya Darwin n'iturika rya Big Bang. Niba siyansi idashyira mu gaciro mu kutwigisha ko turi abuzukuruza b'iminyorogoto tukabana babyara b'inguge, irivanga ibitavangika riri hanyuma yo kudashyira mu gaciro, kuko Bibiliya ivuga ko Imana yaremye ibiriho byose tubona mu minsi 6, uwa 7 ikaruhuka. Ariko siyansi ikavuga ko byasabye imyaka miliyoni nyinshi ngo amibe ibyara umuntu, ndetse binyuze mu guhindagurika kugiye gutandukanye. Bibiliya yo ikavuga yuko Adamu, umuntu wa mbere, yakuwe mu mukungugu agahumekerwamo umwuka n'Imana. Siyanse ivuga ko umuntu yari afite ishusho idashamaje nk'uko twabibonye igihe yatangiraga kubaho muri utwo dusimba dutandukanye. Bibiliya ikavuga ko yaremwe atunganye, ari mwiza, ndetse afite ishusho y'Imana. Siyanse ivuga ko turi kugenda tuba beza. Bibiliya yo ivuga ko turushaho gusigingira bitewe n'icyaha. Bityo gushaka kuvuga ko Bibiliya na Darwin bahuje ku nkomoko y'irema ni ugushaka kwemerwa mu isi y'abiyita abahanga, ariko birengagije ko bivuguruzanya mu buryo bweruye. Mbese niba isi yaratangiye ari mbi ikagenda iba nziza dukurikije inyigisho za Darwin, ibi byahindura igitabo cy'Itangiriro iki? Cyaba kibaye ikinyoma gusa, kuko kivuga ko byose byari byiza kugeza ubwo umuntu yacumuye. Mu Itangiriro kandi havuga ko umuntu yaremwe atandukanye n'izindi nyamaswa, yari umutware w'isi n'ibiyiriho. Darwin we akavuga ko umuntu, ingurube, ipusi n'izindi nyamaswa bifite abakurambere bamwe nk'umunyorogoto n'amibe. Bityo ntushobora guhuza irema rya Bibiliya n'ihindagurika rya Darwin bitagusabye guhakana igitabo cy'Itangiriro. Ntushobora guhakana igitabo cy'Itangiriro bitagusabye guhakana Yesu ubwe.
kuko yaje gukemura ikibazo cyavuzwe mu itangiriro, ari cyo kugwa k'umuntu kubera ko yakoze icyaha maze akazanira isi umuvumo. Ntushobora guhakana Yesu udahakanye Bibiliya yose, kuko ari we nsanganyamatsiko yayo, nk'uko yiswe Jambo kandi Ijambo ry'Imana. Iyobokamana ryemera ihindagurika rikeneye kwihana rikareka uburyarya. Nubwo hariho abanyamadini bashaka gushyingira ihindagurika n'irema, abanyasiyanse berura urwango ruri hagati yabo n'igitekerezo cy'Imana yaremesheje imbaraga ndengakamere. Urugero, mu nama yaberaga i New York, umunyeshuri yabajije umwe mu bahanga ba siyanse bitabiriye ikiganiro kijyanye na siyanse n'idini ikibazo gisa nk'igishotora, agira ati: "Mbese ushobora kuba umuhanga mwiza muri siyanse kandi ukizera Imana?" Uyu muhanga wegukanye igihembo cyitiriwe Nobel yahise asubiza ati: "Kwizera ibintu ndengakamere, cyane cyane kwizera Imana, ntabwo bihabanye na siyanse nziza gusa, ahubwo imyizerere nk'iyi yangiza imibereho myiza y'abantu." Byanditswe na William Breitbart mu mwaka wa 2006. Igisubizo kuri uyu muhanga cyaba icyaramburiwe muri Zaburi 14 umurongo wa mbere, hagira hati: "Umupfapfa aravuga mu mutima we ati nta Mana ibaho." Bibiliya yita guhakana kubaho kw'Imana yaremye byose bivuye mu buhanga bwayo ubupfapfa, kuko muri Zaburi 148 umurongo wa 5 havuga yuko Imana yaremesheje ijambo ryayo gusa byose bikabaho. Niyo mpamvu rero siyanse nayo yita kwizera Imana ifite imbaraga ndengakamere yaremye ubuzima, ubupfu cyangwa se ubusazi. Rero kuvanga ihindagurika n'irema kwaba kwirengagiza ukuri, kuko Bibiliya ihakana ihindagurika, kuko Imana yaremesheje ijambo ryayo gusa byose bikabaho, yagera ku muntu ikamubumba mu gitaka kandi ikamuhumekeramo umwuka, uwo muntu akabaho. Kandi n'ihindagurika rigahakana Bibiliya. Irema rya Bibiliya n'ihindagurika rya Darwin bihabanye, nk'uko iburasirazuba hitaruye iburengerazuba, kandi ntibyahuzwa hatabayeho gupfa kwa kimwe. Muri make ntibyahura. None se hagati y'abemera siyanse ndetse n'abemera irema rya Bibiliya ritavangiye, ni abahe batekereza bashyize mu gaciro cyangwa icyo twakwita logique yumvikana? Icyo nicyo kibazo kizaganirwaho utaha. Dusangize muri comments impamvu iyobokamana rya Bibiliya ndetse n'ihindagurika bidashobora guhuzwa ngo bikunde, kandi niba hari n'ikindi kibazo wifuza yuko twazaganiraho tukabaza Bibiliya ikadusubiza, nacyo wacyandikaho hanyuma tukazagisubiza ubutaha. Dusoze n'isengesho. Uwiteka Imana ishobora byose, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Waduhaye ijambo ryawe ry'ukuri ritumenyesha yuko waremye kandi uremesheje imbaraga ndengakamere. Niyo mpamvu tugusabye kugira ngo muri ino si ikomeje kwemera imigani y'ibinyoma itari ukuri, Uwiteka utubere umucyo kandi ubashe kugera ku mitima ya benshi, ubamurikire maze bizere Bibiliya ko ibyo uvuga ari ukuri, kandi ntibashake gufata impu zombi, ahubwo bemere ukuri kwa Bibiliya. Mu izina rya Yesu, amen.